Se None we. Kababare ko gisa kandi byinshi. Uranakubwira ngo nzakwicisha inkoni, ariko ntunyumve. Nye, nta n'isoni kigira. Irashana n'ikiyana si mushiki wawe. Nirangigira ngo ni kavuyo. Ndahangana nabo hasi hejuru, nta soni. Kubura sigira vuba. Kubura kuburiraho kiki. Hano ndarangiza. Byinshi igihe nagendeye uruko n'igihe kigeze ryari? Saa 8. Ku buryo ariho uri gukubura? Nabajije nakora izindi mirimo. Izindi mirimo si izihe kujya utamanje wakura imbuga? Reba ukuntu imbuga yiriwe isa. Ubwo nk'umuntu wageze aha yavuze ngo makuru ataba muri uru rugo. Ariko nje ndi kukwakwaye. Reka kucucurira, nta n'isoni. Abagenzi bari gutambuka ukabacucurira, nta soni ufite. Ubwo ubwenge bwawe uri kuba uri kuri rezo. Nye, nta n'isoni. Ariko byinshi kankubaze, kavuyo kiyana ninde wababwiye ko twagurishije amazu? Njyewe n'izina ry'Imana agatwika kiliziya y'Imana, ntabwo nje nta nubwo namberukana nabo. Ikintu cy'ikigabo kigenda kirahwihwisa inkuru mu bana bose, wumva nta soni ufite? Ndarifite. Ufite irihe soni? Urarigaragaza se? Igaragaza irihe se usibye kugenda uko ugira bakavuye ngo kanaka ngo nakora atagurishije amazu, ngo none ngo iki n'iki? Kandi umva nkubwire, abandi ntibazaba bazagwa, ariko wowe urahazi kuko nijye uza kuyicira. Uri kunyumva? Yego. Uko gisa. Umva rero, aha hantu twaje gutura, ni numva kiyana cyangwa kavuyo barahazi cyangwa n'abangezeho, ayo maso nzayamena. Uri kunyumva? Nzayamena. Uko gisa nuko kiri kureba sone, amaherezo yawe azaba yahe? Kugwa ku gasi. Ushaka kugwa ku gasi? Njye kuba gutasi ibyo nabyo ko mbishoboye. Warabikoze. Nakoze iki? Nakoze iki? Nakoze iki? Mbwira icyo nakoze. Yewe, ibikisi. Yewe, igito. Tanyuka hano. Makora. Uri kujayo? Yewe. Agira ute? None we. Kababare ko gisa kandi byinshi. Uranakubwira ngo nzakwicisha inkoni, ariko ntunyumve. Nye, nta n'isoni kigira. Irashana n'ikiyana si mushiki wawe. Nirangigira ngo ni kavuyo. Ndahangana nabo hasi hejuru, nta soni. Kubura sigira vuba. Kubura kuburiraho kiki. Narangije rero gutegura bwa mazi, nayasize muri dushe, kemeje koga. Gasa ntabwo ngigiyeyo. Yego, Nanjye kumana. ndabisubitse. Gusa ibindi byagutera kutaja gukaraba ni ibihe? Wabaye iki? Uzi ahantu nari ngiye kwa mabukwe kuzana imyenda yanjye, ariko none se ubundi umuntu wanyirukanye, ubundi imyenda ye yaba igihari? Ubu ngubu ashobora kuba yaritwite, impamvu rero nari bukeye. Ariko mana, gusa ubu ntacafite ibibazo. Gusa ubwo buriya ubonaga ibibazo byawe bizashyira ryari nutiyakira ubwo? Ibyo bibazo zigasa ari iyi si turimo, ibibazo birashira. Oya, ariko nyine nawe ugomba kwiyakira, nduhore wigunje ngo uri mu bibazo. Hari ibibazo bidashira. Yego gasa, nta bibazo bidashira, ariko hari ibiza tukagira ngo ni injyana mu nda. Muhoza, sinzi niba ukibuka ijambo mama yakundaga kutubwira. Yakundaga kutubwira ati ikibazo kije uba ugomba kucyakiriza yombi. Oya, sinzi impamvu udashobora kwihangana. Gasa, uzi kugira ngo mawe ukabona umugabo wanjye amaze gupfa anyirukane mu rugo rwe, kandi nakoze uko nshoboye kose. Umugabo wanjye amaze gupfa mukorera buri kimwe cyose. Kugira ngo ndebe ko ntagira kubura umugabo, ngire kubura na mabukwe. Gusa ibyo ndi yabifashe kuko njye nabibonaga siko we yabifashe. Noneho agiye kubona ko igisubizo cy'ibibazo byose ari ukunyirukana mu rugo rwe, akaba nayo mpamvu uri kumbona hano, uri kubona naje kuba hano. None se ubundi ko yarangije kukwirukana, tuza tubane, n'ubundi wabigenza ute? Kuko n'ubundi iyi si ntitwigeze tuyigiramo amahirwe. Urabona na Kira yaburiwe irengero. Alo, chérie, umeze ute? Ageze mu kazi amahoro se? Chérie, ariko nyine ngiye kukubwira inkuru ibabaje. Nyine mushiki wawe wa mugabo twaguze nawe amazu yatebye aserera, sinzi ukuntu byabagendekeye, ngo ni impango na muramukazi wabo ngo yaragurishije amazu batabizi. Nyine nta ni kwa kundi byagiye biragenda. Yego. Mu biki? Mwese ko mushiki yansanze hano ngo akavuga ngo amazu bayagurisha ngo bitazwi, amubwira ko twaguze n'umugabo n'umugore. He nabe nyine gira usabe urushu. Yego. Sawa, nta kibazo. Akazi keza. Sawa. Umva rero yakurinze, ndi kubona ibintu ukomeje kubifata nk'iminyabagiro. Gute se mabuja? Reba ejo muri twagurishije inzu mbamo, none tumaze kuyigurisha mba nakubwiye ngo unshakire inzu yo kubamo. Ndabizi. Uzi n'ahandi undi kari umuvandimwe wantijije aho kuba, none uri kugira namara kunsohora utari wambonera inzu, uri kugira ngo ndajaye. Njyewe reka nkubwire rero mabuja, ntabwo nigeze nicara na gato. Dore njyewe bwa mbere nabonye inzu y'50,000, sibyo? Yego. Noneho iyo nzu nyirayo yantegeka ko ugomba gukodesha mu mwaka wose. Ubwo byumva nanjye ndavuga ni rero byaba nko gusesagura, ariko noneho ngiye igitekerezo ndabona reka nshake indi. Mbabonye y'20,000, sibyo? Yego. Ubona nawe na nyirayo nawe ari kwifuza ko wakodesha mu mwaka. Umwaka? None se ko nari ntinze nte akandi ko rero nanjye no kukubwira n'ubundi. Njyewe rero ntabwo nshaka inzu yo kuvuga ati ukwezi 20,000 kugira se ko watuma ncamo n'ayo mafaranga yanjye, kandi uzi neza ko nakubwiye ko ayo mafaranga nshaka kwiyagura imitungo byishimo atazi. None ushaka kugira ngo bigende gute? Njyewe mfite inoti y'10,000 nshaka ko nshakiramo inzu. Ntushaka gukodesha ukwezi kumwe? Njye sinakubwiye ukwezi kumwe, amezi 3. Ariko mwuka uri guseka ikisi? Amezi 3 ku icyakora ntacyo sibyo? Njyewe impamvu nagumye gutinda no kuzenguruka nuko nari mbona kuri umusirimu, sibyo? Yego. Icyakora ibyo 10,000 ufite ubu ni amezi 3 ushaka? 3. Hari inzu iri hakurya mu Gahegeri mu Masusu, iyo nzu wayibamo? Ego ntayibamo. Inzu wajyamo n'umusarane? Ego ipfa kuba nayibamo na byishimo n'umwana wanjye, tukateka tukajya tukaryama. Najya kuvuga ngo amazu meza yikise. Shira impungenge, njye izo nizo mbogamizi nagize, nibaho nagushyiraho nta kibazo. Okay, iyo niyo tuyishyura nyine, iyo niyo nshaka ngiye ko twishyura. Bivuge ngo ni amafaranga ari ku ruhande atari buvemo muri ya mafaranga 80,000,000. Iyo 80,000,000 nshaka kuyifata yuzuye, byo kumbwira ngo Ugiye kuziramo yo gukodesha si kubera iki? Ndikodeshereza yanjye ku Musa nawe ruhande. Musigaye mufite akana? Akana ko dusigaye tugafite. Nako umuvandimwe wanje yazanye. Yaje kubasura. None wumva rero, uko bigiye kugenda kose, njye umutima wanjye uratuje. Niyo mpamvu nagutindije. Ubwo rero niyo tugomba kwishyurira. Gusa n'uwasesagura ngo ibihumbi Kutaje uriteje agaciro. Kwitesha agaciro mu bikisi? Uri umusirimu. None se njye iyo nza kubikora ndakubwiye, wari kubifata ute? Wari kunsubiza yanjye, kuko ntabwo nari nakubwiye ngo uje mu biciro ngo unanyishyurire. Njye rimwe na rimwe ndaza nkabona uburyo uhora ubitsemo ubwoba, ubu kuva ngo usanga tisho siniki ibaze ukuntu natekereza kuva ngo Kuri katasi uri kumva ari ibintu birenze. Si kuri kubivuga utari wayigeraho. Nishaka ibintu umusarani, nakubwiye mpfa kukinga, nta bindi. Nta kibazo. Nko kubona mpfa kubona aho gushyira ibintu byanje, naho ibindi Bifate nk'ibyarangiye. Okay. Okay, ni nimugoroba mushaka mwarara muyitashemo. Nimugoroba. Ayo mafaranga urayanyoherereza nishyure nyir'inzu, muze muyibere. Kuyakoherezaho ndayaguha. Nimero yanjye se uyifite? Ndayifite. Sawa rero. Sawa. Okay, bye rero. Ko wambwa waje uragenda uri kureba? Ubwo ninde uri kwitirwa? Ni weho. Cyangwa se ngo nje wangira ngo uko ageze mukuru wanjye. Ubundi si kutabikugira se umurusha ubusore n'ubwiza, uburusha umurusha iki? Izi ngo ibyo bintu by'urugo ko bizaguhira. Hari icyo bitazahira si ni weho, nta n'isoni ugira. Dore iyo ugiye kumutoza umuve mu mazu mazima, reba ugiye kumutoza iyo rugongo ni Ibyo se birakureba? Byose birandeba. None ubwo yagombaze ko yagakuzanyemo agamuzanyemo. Kuko ugize umugabo ngo wagenda umukuru iyo ngiye kumujyana. Mukuru umugabo. Igihe kizaganzamukuru. Ehe, ni igihe koko, igihe cyatambutse ntabwo kigomba kugaruka. Ndagenda nzajyeho ko ushobora no kubyuka mu gitondo ugasanga ntahamukura. Ngaho bikorera, agaragaza ubwo bugabo. Enda Ubwo dutege. bugabo ndi gutega nibwo abagabo bari kubera iki? Mvaho makubaga, uzahora werera kandi uzagwa ku gasenga gahinda. Nusanga ndikwerera nkagusaba ubufasha uzabunyine. Si ubundi wowe nanjye uzaba bari kwica, njye uzi ntanatabaza. Ahubwo si byo, ndabigusabye njyewe nanjye ndishoboye. Wowe uzapfana umuruho kandi urupfu nirwo ruzakuruhura. Umva nkubwire, nimpfa ntabwo uzahombye, ni mama mbyara uzabahombye. Uri kunyumva? Kandi nzaba nsibije icanje. Nyoko ndaca azaba ahombye aho ukazaba akiza umunuko. Hey, wimvuma mu muryango wacu ntabwo tuvumika, nta nubwo tugora gihahamuka, nta n'isoni. Oho. Ariko sikia, nzi yuko ufite ubwenge mw'ubwo mutwe gwawe. Ntusi uri kubona ntabwo mfite. Ubwo se wa uraba ufite ubwenge uri kureba ukuntu umukuru wacu bamugize n'amazu gagiye? Mbese reka nkubwire rero, ntabwo nicaye hagati aho, haba ku mazu, haba ku burwayi bwe bwose, ntabwo nigeze nicara. Ahubwo urabona njyewe ntacyo nakwishoboza, ahubwo ndi kwitabaza ubuyobozi ngo turebe nimba hari icyo babikoraho. None se reba ko agiye kumuta mu manga, ubwo agiye kumuta iyo tutazi, none kugira ngo akomeze amangare. Ntusi uri kugira ngo nkore nyine, nanjye ntabwo nicaye, ndi kubwira ko ndi kubikoraho, urumva? Ntabwo nicaye kumba ni uku ino si ibonye ngiye ubugira ngo ngiye kuzerera. Nuko nyine wikwicara, dushaka uburyo twamuvana mwuwo, niyo twamutanya nawe uriya mugore ahangara nyita imbwa gusa, nanjye ndamubyiye ngo azagwa ku gasenga gahini, ariko nanjye ngiye kumwereka yuko data atabyaye imbwa. Umva kabisa, birakwiriye tukamukosora. Jewe nari nzi ko umusore utegeye amatwi akarimi karesha ka maraya yihuta cyane nk'inyoni igiye kugwa mu mutego, kandi yihuta nk'ikimasa kigiye kubagwa. None Romeo, ibyo bintu bishatse kuvuga iki? Ni kuko waguye mu mutego gwa makurata.